Hirya none mu gihugu hari abaturage bakuze batuye mu misozi bemeza ko hari inyamaswa zigize urusobe rw’ibinyabuzima zacitse burundu bitewe n’ibikorwa bya muntu. Izindi zitakiboneka zabagaho mbere turi abana ni impyisi ntago zikiboneka, ariko inkware izingizi ziguruka zimeze nk’uko zo muri utu duce zigenda zibonekamo. Muri ibi bishangaho haba hari icyo bita imikara, urutoni n'imbwebwe. Inyamaswa ntakibona ni inkende. N'impyisi nazo ntago tukizibona nko muri amashyamba y'inahangaha. Habagaho isha arizo bitanga ingeragere, kabaho n'inkwavu n'inkware. Niyo nyamaswa zabagaho by'ibiribwa. Inyamaswa n'imbwebwe zo zitaribwa zo bikunda kuba mu mashyamba, ariko cyane bimwe byagiye bicika. Mu nama mpuzamahanga ku rusobe rw’ibinyabuzima yabereye Montreal muri Canada mu Kuboza uyu mwaka, u Rwanda na Uganda byaje ku isonga mu bihugu bine byashyize imbaraga mu kubungabunga urusobe rw’ibinyabuzima byo mu misozi, harimo n'ibirunga aho ingagi zikubye kabiri. Mbere yaho ingagi zari zashyizwe ku rutonde rw’inyamaswa zarimo gucika bitewe n'ibikorwa bya muntu, nk'uko bisobanurwa n'impuguke mu bidukikije Dr. Abias Maneagaba. Ko n'inyamaswa zari zisigaye ari nkeya cyane, kuba umubare wariyongereye. Ndetse uyu munsi ingagi kera zafatwaga nk'aho ari inyamaswa zigiye gushyira ku isi, kuri ubu ngubu bazivanye muri uwo mubare, ahubwo ni inyamaswa zibungabunzwe neza kandi ziri gutanga umusaruro mwiza. N'inyamaswa zari zaragiye leta yemeje kugarura, batanga amafaranga menshi kugira ngo zize, harimo nk'intare, harimo nk'inkura n'izindi nyamaswa nyinshi zaje kugira ngo habeho urwo ruhurirane n'urwo rusobe rw'ibinyabuzima rwuzuye. Muri gahunda yo kwita izina abana b'ingagi 20 ku nshuro ya 18 y'uwo muhango watangiye muri 2005, Minisitiri w'Intebe Dr. Edward Ngirente yashimiye ufatanye mu kubungabunga iyi parike ifitiye runini ubukungu bw'igihugu ku buryo hari gahunda yo kuyagura. Guverinoma y'u Rwanda rero irakomeza gushishikariza Abanyarwanda bose, cyane cyane abaturiye izi parike, gukomeza kumva ko ari umutungo w'igihugu muri rusange, ariko n'uwanyu cyane cyane mwe muhaturiye. Abaro nishimiye kubamenyesha ko hari umushinga wo kwagura parike, numvishe namwe mu buzima hozemo muvuga no mundi ndirimbo mwavuze ndetse no mikino yatweretse. Ntabwo ari umushinga uzabutunguranye, ahubwo ni umushinga mwese muzagira mu ruhare dukurikije akamaro twavuze k'ubukerarugendo. Mu bihugu byaje ku isonga bindi birimo Kyrgyzstan, ahamaze kugaruka ingwezo mu misozi y'urubura, na Serbia hagaragara inyamaswa nk'isiya, ifuku n'izindi nk'izo. Ku rwego rw'isi habarurwa urusobe rw'inyabuzima bisaga miliyoni imwe biri mu nzira yo kuzimira bitewe n'ibikorwa bya muntu. Muri iyo nama mpuzamahanga ku kurengera urusobe rw'inyabuzima yabereye Montreal muri Canada uku kwezi, ibihugu byiyemeje kubungabunga ubuso bugera kuri hektari miliyari imwe mu rwego rwo gukumira iryo cika ry'ibyo binyabuzima. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.